nuko ngo bugorobe barikora babona iz'urusoro ijoro ryose. Umuseke wa mbere utambitse bavuza induru ndende bati umwami yatanze Rwaserera. Rubanda bakangukira hejuru, abanyenzara bose babyumvise batanguranwa kwa Rwaserera. Ese waba wariteretse na bagenzi bawe maze mukajya kwishyuza umushahara wanyu mwari mumaze iminsi mutishyurwa kandi mwarawukobokeye, maze ubabonye ati ko mbona mwateye Rwaserera mw'abantu mwe, bite byanyu? Ese waba warabonye aho abantu bateye hejuru baremeje bashaka ko hari bitagenda neza bikosorwa, maze ukibaza uti ko mbona bateye Rwaserera? Gusa igitangaje nuko utaruzi ko Rwaserera ari umuntu kandi wabayeho, akaba ari we wabaye icuro ry'umugani tugiye kuganiraho. Dore uko bateye Rwaserera. Ikaze mu isi y'umuco nyarwanda, amateka n'ubuvanganzo nyarwanda, aho twe twahisemo gusigasira amateka n'umuco nyarwanda ngo twimakaze ubupfura, ubumwe n'indangagaciro za kinyarwanda, tutirengagije ko uko isi iri kurushaho gutera imbere ariko bamwe barimo gusiga gakondo bakirunduriramo imico mvaburayi, baba babizi cyangwa batabizi. Umuco ni ururimi, ururimi ni umuco. Ese mbibutse ko agahugu katagira umuco gacika. Singaye wavuze ko utazi yava atamenya niyajya. Mbahaye ikaze rero banyakugira Imana, muraho ariko. Banyarwanda banyarwandakazi, nongeye kubaramutsa. Nimugire amahoro, Imana n'amafaranga. Ngiyeho baramutsa, ndi umusizi rutikanga rwogugwa bicu. Ndi umusizi rutikanga rwogugwa bicu mudatinya urugamba singwa birasingirwa n'urugogo ndezibukira ndikagapfubyi karirwa n'utundi. Mbahaye ikaze rero. Uyu mugani bawuco babonye abantu basahinda bateye imvururu, niho bavuga ngo bateye Rwaserera. Wakomotse kuri Rwaserera w'Ibusororo mu Rukaryi, aho ni mu mujyi wa Kigali ubu ngubu, ahagana mu mwaka w'1700. Hari ku ngoma ya Cyilima Rujugira, maze hatera kandi ak'inzara pe, kayogoza ubwana cyangwe n'Urukaryi ndetse n'Ubuganza, maze abantu bo muri utwo turere bicwa n'inzara karahava. Mu Rukaryi rero, aho ngaho ni Ibusororo, hagatura umugabo witwa Rwaserera, akaba umukungu ukomeye cyane. Uyu yari afite amasaka yuzuye ibigega. Abantu bo muri utwo turere rero bakajya kumucishaho inshuro, ndetse n'abafite ibimasa n'amasuka bakazana akabahahira. Inzara igumye guca ibintu muri utwo turere. Bukeye umugabo wari utuye Ubuganza bwa Kiramuruzi witwa Rubanguka rwa Mama arikora ajya gukeza Rwaserera, maze ageze iwe ati nje kugukeza ngo nsindire iki cyago cy'inzara nyagasani. Rwaserera rero aramwemerera aramuhaka, amushyira mu bahinzi be barahingana. Maze bukeye Rwaserera ajya kureba uko abahinzi be bahinga, asanga Rubanguka yihagarariye, maze amubonye aramutonganya cyane, maze aranamutuka ati dore iyo nyana y'imbwa y'umuganza w'umudeshyi ngo irandeheshereza abahinzi, nkabona iwanyu mwararimbuye n'inzara koko, nubwo bunebwe bwanyusha. Rubanguka byumvise ararakara cyane, isuka yijugunya hasi, aragenda n'inshuro aciye arayita, ataha iwabo Kiramuruzi. Ageze yabitekerereza abaturanyi be, ababwira uko Rwaserera ari umugome wasagutswe n'umurengwe bikabije. Amaze kugenda rero, Rwaserera biramubabaza, maze ati nta wundi muganza nzongera guhingisha cyangwa ngo muhahire. Kuva ubwo rero uje kwa Rwaserera wese guhakwa akamubaza aho aturuka, yamubwira ko aturuka Ibuganza akamwirukana cyane shisha itabona, maze abanyabuganza babura aho bahahira. Haciyeho iminsi, Rubanguka bagisha inama yo gutera Rwaserera ngo bamunyaga ubwo bukungu akangisha, maze baranga bati ntabwo twakiteza umuntu ejo bitazatugwa nabi mu batware cyangwa ibwami. Ni mu gihe ariko abandi barembejwe n'inzara baremera bati tuzamutera ahubwo bazatwicaho kwicwa n'inzara. Ngaye nguko nuko ngo bugorobe barikora babona iz'urusoro ijoro ryose. Umuseke wa mbere utambitse bavuza induru ndende bati umwami yatanze Rwaserera. Rubanda bakangukira hejuru, abanyenzara bose babyumvise batanguranwa kwa Rwaserera. Mbese igihugu cyose kirashika n'isahinda gitera Rwaserera. Baramusakiza basahura ibyo yari afite byose, urugo baruha inkongi y'umuriro. Ahari iwe haratikira cyane, hazize umucancuro Rubanguka rwa Mama w'Ikiramuruzi mu Buganza. Kuva ubwo rero abanyarwanda babona abantu bari ku musozi basahinda bakavuga ngo bateye Rwaserera. ubwo baba bagereranya n'abateye Rwaserera w'Irusororo azize agasuzuguro k'umurengwe. Gutera Rwaserera
ni ugutera imvururu z'urudaca. Ngahe nguko ndabashimiye banyarwanda banyarwandakazi, wibuke gukanda subscribe wowe mushyashya duhuriye hano hantu kugira ngo ibiganiro byacu by'ubutaha bizakugeraho gatanu kuri kagenzi kako. Nimugire imana n'amafaranga rero, ibiganiro nk'ibi byiza nakagaruka. Wibuke gukanda like, utange igitekerezo cyawe ndetse kandi ukore share kuri bagenzi bawe kugira ngo umuco nyarwanda ukomeze usugire.